cyane mu kiganiro cy'uyu munsi muri kumwe na Natasha Kiza nk'ibisanzwe yizere yuko mumeze neza kandi muri kugira ibihe byiza cyane aho muherereye hose niba uri mushyashya kuri iyi channel ndagira ngo wakire kandi mubwira nti thank you so much kuba warakoze subscribe kuri iyi channel kandi ukaba unogerwa n'ibiganiro mbagezaho hari video nyinshi cyane ndaza kubasigira link y'ama playlist y'ibintu bitandukanye ntugende utarebye izo playlist kuko harimo inama nyinshi cyane zitandukanye kandi nziza zubaka uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nsubize ikibazo kimwe nabajijwe n'umwe mu bantu badukurikirana umusore wabajije ati Natasha ndashaka kugira ngo umbyire niki nabona ku mukobwa kimugaragaza cyangwa se ikintu ashaka kuvuga gishaka kumpa ikizere kinyemeza yuko koko ndi uwe mu byukuri uyu munsi rero ndashaka kugira ngo nkwereke niki kizamuranga ndetse niki ashaka gukora kikwereka yuko mu byukuri uyu mukobwa akurimo mu byukuri hari ubwoko bubiri bw'abakobwa hari umukobwa ugira isoni hari n'undi mukobwa utagira isoni iyo rero uri gukundana n'umukobwa hari ubwo agira isoni mu byukuri amaso ye akayarebesha iruhande bitewe n'uburyo yarezwe bitewe na karakteri ze burya abantu turatandukanye hari umuntu ugira isoni hari umuntu utagira isoni iyo rero uhuye n'umukobwa ugira isoni akenshi ariko ugukunda uzasanga amaso ye ari iruhande atakureba mu byukuri ariko apenga attention cyane mu biganiro murimo kubera isoni akenshi ugasanga ari gukwereka utuntu muri telefone ariko bitakwereka yuko ari nko kuri za social media cyangwa hari ibindi bintu ari mu nshuti ze ahubwo ari kwavoidinga kugira ngo mutaza guhuza amaso umukobwa rero utagira amasoni soni we uzamusanga amaso ye ari mu yawe akureba adafite ubwoba akureba ubona yuko mu byukuri uvuga agusubiza bitewe nabyo na ya karakteri kuko abantu akenshi turatandukanye so icyo ni ikintu cya mbere navuga kizaranga uwo mukobwa mu byukuri kubera yuko nakureba nuko abafite ikintu yakubonyemo kandi yifuza kugira ngo akomezanye nacyo so eye contact ni ikintu kiza cyane nukibona ku mukobwa mu byukuri muri kushaka kugira ngo mukundane ukabona arakwitegereza cyangwa se wa wundi uba uri kuri telefone cyo ni ikintu kizaranga uwo mukobwa ikindi kintu gishaka kuranga uyu mukobwa mu byukuri kikugaragariza yuko akurimo uyu mukobwa uzasanga ijana ku ijana yifuza kuguma iruhande rwawe ntiyifuza kugenda habe n'ahantu na hamwe uzasanga umwanya we 90% yifuza kugira ngo abe ari iruhande rwawe mushaka kuba mwagiye nko ku reka tuvuge ku mazi mwagiye koga ukamubaza uti ese chéri bébé urashaka kugira ngo tujye ahandi hantu ako kanya azakubwira atazuyaje ati yes yes reka tujyeyo kubera yuko akurimo kandi yifuza kugira ngo atakuvi iruhande yifuza rero kuba ari iruhande rwawe ariko wa muntu uba bitarimo ushaka kumubaza uti ese nyuma yahanga dushaka gukomeza hanga ore kanda bambibonaho sinzi niba mbifitiye umwanya aho bizakwereka yuko mu byukuri nta kintu kimurimo kubera yuko muri we petetre hari izindi gahunda yifitiye ariko nubona umukobwa wifuza kugumana nawe mu bikorwa bitandukanye ama activities atandukanye nuko azaba afite ikintu yakubonyemo kandi yifuza kugira ngo akomezanye muri urwo rukundo rwanyu nikiye kintu rero kindi ushaka gusanga uyu mukobwa kimuranga uyu mukobwa uzasanga akubaza ibibazo bikomeye cyane ibibazo biri deep kandi mu byukuri biba bikenewe kugira ngo bibonerwe ibisubizo kuko iyo uri gukundana n'umuntu ni byiza kumubaza ibibazo ni byiza kudakubuka ni byiza ko utapfa kugenda kuko iyo ugiye nta bibazo wabajije akenshi ugasanga winjiye mu bintu utari witeze mu buzima bwawe urababara cyane so uyu mukobwa niba koko ari kukwiyumvamo kandi agushaka uzasanga kubaza ibibazo biri deep cyane akubaza uko ukomoka akubaze ibyo ukora akubaze
abavandimwe akubaza ibintu byinshi bitandukanye, akubaza ati ese uribona mu myaka itanu iri kuza hehe, ese turimo turibonana hehe, turi kumwe, akubaza ibintu bitandukanye, ese waba ufite umwana hanze, ese waba bimeze gute, arashaka kugira ngo akumenye mu by'ukuri, kuko natabaza ibyo bibazo ejo cyangwa ejo bundi mu kabana hakagira ikiba ashobora kuregreta kandi bitari ngombwa. So uzasanga akubaza ibibazo biri deep kandi yiteguye kugira ngo ubimusubize. Hari amakuple menshi ubona mutangira mutageza icyo mubiganiraho, mwagira imbere mwasanga cya kibazo mutarakiganiriyeho nk'uko ashobora kubikubaza mu kano kanya, ugasanga bizanye ikibazo. Uzasanga uyu mukobwa akubaza ati ese urashaka kugira ngo tuzabyara abana bangahe, mu by'ukuri ni uko aba akeneye kugira ngo umusubize icyo kibazo ejo cyangwa ejo bundi, atazagera iwawe ukamubwira ati umva njye nari mfite abana batatu cyangwa se bane hanze, ndumva twakwibera mu rugo njyewe nawe gusa nta bandi bana nkeneye, ugasanga uramubangamiye kubera yuko we niba yari akeneye kugira ngo mugire abandi bana ariko wowe wararangije gufata decision uti nzarekeraho abangaba cyangwa tubyarane babiri cyangwa batatu. Ugasanga rero iyo umukobwa ari interesse kuri wowe azakubaza ibibazo nk'ibyo ngibyo biri deep kugira ngo abashe kukumenya. Uyu mukobwa kandi niba yamaze kukumenya mumaranye igihe kingana gutya runaka, imyaka cyangwa se amezi, uzasanga yifuza kugira ngo mugire plan yo kusohoka, mujye hanze, mujye inyuma y'igihugu hamwe, mutangire mukore shopping y'ibintu, uzasanga yifuza ko mu planning a trip zitandukanye kubera yuko abona yuko koko mushobora kuba muri kumwe right now, nubwo bitari byajya hari mu mategeko cyangwa ahandi, ariko uzabisanga mu biganiro bye abikubwira ati ndifuza ko tujya i Burundi, ndifuza ko tujya i Rwanda, ndifuza ko tujya muri Amerika, Canada twembi. So nuko aba yibonye yuko ari kumwe nawe ijana ku ijana. Ikindi kintu rero cya nyuma uzasanga uyu mukobwa niba amaze kwakira mu mutima mu by'ukuri, uzasanga akwaka umwanya uhagije wawe mu kumwitaho. Aha navuga nti mu kumuhamagara, niba mwahamagaranaga kabiri uzasanga ari gushaka uburyo yakubaza ati nta kuntu twakongeraho umwanya, nta kuntu wahamagara nibura gatatu ku munsi cyangwa se kane ku munsi, uzasanga ari gutega amatwi kugira ngo akumve. Mwakoze cyane kureba video y'uyu munsi, nizere yuko mwayikunze, ntiwibagirwe kuyilikinga no kuyisharinga, naho ubutaha Imana ibarinde aho muri hose.